Nawe. Njyewe ndiyizi, njyewe ntawe unyishurira inzu. Ariko icara nawe, icara. Nshinzwe akazi Icaraho, kanjye. icaraho. Gitifu, twarumiwe, dore ko tubayeho. Uzafata umugabo we nabi diredi iwanjye. Mureke tuganire. Twarumiwe, dore. Nino yararemwe mwese. Yewe, iwanjye harakinguye, sinjya ngira umunwa, mira, singira umunwa. Murongeze ka. Mukizoture. Tuzarwubaka abana b'Abanyarwanda, turugire nka paradizo ku isi yose, tuzarwubaka, tuzarwubaka abana b'Abanyarwanda, turugire nka paradizo ku isi yose we, tuzarwubaka, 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 tuzarwubaka. Yego. Tuzarwubaka abana b'Abanyarwanda, turugire nka paradizo ku isi yose we. Oya, none naje kwicara. Murakoze cyane baturage, umudugudu wacu wa Gitebe. Muje kuzajya urateza akavuyo mu baturage n'abayobozi Turabashimye batezemo uko akavuyo. mwitabiriye iyi nama. Nawe urabwira umuco. Uzajya urateza akavuyo mu baturage n'abayobozi. Umuturage wacu niko ameze. Tugarika ibidahari. Murakoze cyane abaturage ba Gatebe, turabashimye uko mwitabiriye uyu mugoroba w'ababyeyi. Dushaka gukemuramo ibibazo by'umugoroba w'ababyeyi. Biratunejeje kuba haje n'abayobozi badukuriye b'inzego nkuru, nabyo mwabashima. Yego mudugu. Bayobozi, Bari bakenewe. abaturage bacu b'umudugudu wa Gitebe bishimiye kuba mwaje kudufasha mu bibazo by'uyu mudugudu wacu. Turabashimye. Twahagurutsaga gitifu wacu w'umurenge w'akagari kugira ngo atwakirire abayobozi badusuye. Ni karibu, gitifu wacu w'akagari. Ariko kano kantu ko guteranya abaturage gusa, kano ko ni sawa. Uno ni gitifu. Yego gitifu. Yego, ariko ngo muhe amashyi, ntabwo muri kumva gitifu. Ndabona muri abaturage beza. Ijambo riguha ijambo. Mwitabiye Cyo cyane. kiri kuhuruduka nyuma y'abandi cabaye. Mwihangane, mwihangane, ndi gitifu w'umurenge. W'akagari. Urakoze, urakoze. Nazanye n'abayobozi bakuru bankuriye, hari agaseke. Gitifu w'umurenge wa Muhoza. Uyu se Gitifu w'umurenge wa Muhoza. Akorera ku Muhoza. Ako ni keza we. Bagaciriwe. Ni kwihangana umuyobozi, niko abaturage b'iki gihe bameze bacu mu Kugira ngo niko nazanye nawe. Nyine mwihangane, mwihangane, mwihangane. Okay, mwe mudufashe twakire abayobozi bakuru bazanye nabo. Ngo ntituzajya mu nama. No koma mu mashyi tubakire. Intore. Intore. Muzabona Ijambo riguha abayobozi b'iki gihe basigaye bikakaza ngo ntituzajya mu nama, ngo tuzabona ishyano, tuzabona ishyano, tuzabona ishyano. Turi mu nama, turi mu nama, mwakwihangana mukicara hano. Dufite abashyitsi badusuye, mwihangane. Aba baturage Mwicare. mwigaragazaga nabi. Mutuze. Imana. Mwicare mutuze. Mwigaragazaga nabi, bano bayobozi si Abayobozi bacu batagenda batunenga. Abayobozi nyine. Umuyobozi wo ku Muhoza. Intore. Intore. Mugira ngo Ijambo rero riguha twiyoroshye ijambo. tube nk'abantu bari mu nama koko. Yego mu gitifu. Kubera iki musakuza? Hamwe na gitifu, uyu ni gitifu. Reka aba Bo baturage. murakoze cyane rero, nitabiriye iyi nama yanyu mu kagoroba k'ababyeyi ko muri mu mudugudu wa Gitebe. Yego sha. Hakaba hari ingingo ebyiri nagira ngo twigeho. Ingingo ya mbere Za buri munsi ngo bazatwicara. Uyu bwo haje abayobozi bashasha muri uyu Turavuga mudugudu, ibibazo. uyu mudugudu ugiye kuba Ibibazo muzima. byacu turabikemura. Oh, ariko Ikibazo, ufite ikibazo turamuha umwanya. Ariko mbere Mugikemura pe. Mbere y'uko tu Umuturanyi wanjye mu mudugudu. Mbere y'uko kwizi ingingo ebyiri tugiye kuvuga tuzigaho, Arenganye pe. nari nazanye na mugenzi wanjye dukorana ushinzwe imibereho myiza. Giti uturenganure, uturenganure. Ari buze kumbwira muhumure, icyo nicyo cyanzanye. Ibibazo Muri aho Wowe imibereho utari gucura uriya Ndabona muri abaturage beza. Bari abaturage tubimenye. Nta no kumutsa. Ndabona menya imibereho myiza ihari. Dufite izihe? Nawe uri umuyobozi. Nta mibereho myiza dufite, ugu mudugudu gwaravumwe. Nawe ni umuyobozi, n'uyu ni umuyobozi. Icyo kibazo Aba bose ni abayobozi. Bose ni abayobozi. None Bo ku murenge wa Umudugudu wagira hapfiriye. Mutuze, mutuze, mutuze. Uriya nta kinyabupfura agiraga. Ese mudugudu? Ufite ikibazo karame. Uyu niwo mudugudu uyobora? N'uyu. Cyangwa ni Nta kinyabupfura agira. Bangirira icyizere barantora. Ni imibereho Nabyo mibi afite ahubwo. ndabibashimira. Uraze twumvikane. Tubure nk'abumvikana. Twumvikane. Shaka ingingo ya mbere tugiye kwigaho. Nshaka kugira ngo Uno muyobozi w'akatakuyemo Nakuremo ingofero, muyobozi kuremo ingofero. Oya, nakuremo ingofero yadusuzugura. Mureke kuba ikibazo ni akaboko hejuru. Mudugu nakuremo ingofero n'abandi bazikuye. Mfite ikibazo. Mu nama zose naremye ndanabonye umuyobozi. Ariko kwambara ingofero njaje ngana guca imbere yanje. Yegora. Bayobozi mwihangane, uyu ni umusaza. Ariko Uyu ni umusaza niko abayeho, mu mwihangane bayobozi, mugira byibuze niba kwihangana. mucyumva muri uwo mudugudu wanyu ntabwo mwakora gitifu. Bayobozi mutubabarire, uriya ni umusaza, ni umusaza. Ibibazo uyu mudugudu Ariko Ibibazo murashyira ni akaboko hejuru. Muceceke. gushyira akaboko hejuru. ukuntu tubabaye. Muceceke. Muri aho. Yego. Nawe ni umuyobozi. Umuyobozi uzaga mu nama yashyize amaboko mu mufuka akambara n'ingofero mu mutwe mu nama, wabwo ngo ni za mayobozi za. Urashaka ijambo, mutuze, mudashyira amaboko hejuru. Mutoka mbali. Wahaguruka ukatubaza ikibazo ufite ku muyobozi wacu. Mudugu. Karame. Kuva nabasiraye nabona umuyobozi waje imbere y'abaturage afite agasuzuguro kangana guca. Ndebereye ukuntu yaje imbere yacu ameze. Ubwo se uyu Twamwubashe ko ariwe wambaye ingofero yonyine. Murakoze bayobozi. Ariko nanjye Nagiraga ngo mwakumva ikibazo abaturage basigaye bafite ku bayobozi bacu mutuyobora. Nizere ko na Nguzino yahaguruka nakaduha ikibazo. Nanjye mfite ikibazo k'uyu muyobozi. Babivuge. Umuyobozi azaga kuyobora abantu, abaturage, yambaye ingofero. Reba ukuntu yifashe. Reba ukuntu yifashe nk'iki. Ese mwaratuyobora gute? Murakoze, iki kibazo uyu muyobozi wacu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, nagiraga ngo nawe yakumva ikibazo cy'abaturage bafite kugira ngo bajye babona uburere, babone n'uko nabo bazajya babivuga mu baturage, mu bana babo n'abandi bayobora. Mwabe mutuje, mube mutuje. Ni akajambo kamwe. Reka utuze kugira ngo umuyobozi wacu nawe ni umuntu mukuru arisubiraho, kuko ntabwo ari umwana mubwira, murabwira umuntu mukuru. Oya yisubireho. Mutuze. Abaturage beza. Namanza kuremo ingofero ntabwo turongera. Mu byubahiro by'umuyobozi mureke agire umwe cya Namanza kuremo atubwiraho. ingofero tubone tumwumve. Kuvuga ngo mutuze. Nariyubashe tumwongera amashyi. Arasobaye. Murakoze cyane. Mugire gutuza rero tuganire. Abandi umuceceke. Ako muyobo. Kugira amasaha Muyobo. atadufata. Arakanu. Murakoze cyane baturage beza bo kuntega amatwi bo muri uyu mudugudu. Hari ibibazo bibiri byanzanye muri uyu mudugudu kuko raporo narayibonye. Nongera ikibazo cyo mfite mu giti. Hari ikibazo cya mbere kirimo abagabo bari kujyana abanyeshuri b'abandi. Abo shaka. Abo barebe. Abo ngabo. Ingingo ya kabiri, ingingo ya kabiri dushaka kwigaho ni ingo zibanye nabi muri uyu mudugudu. Yicaraga bari kurwana buri mwanya. Mujye gutuza intangarugero. Umusaza nawe ntabwo ashoboye. Umusaza wacu ni kwa Tuze nawe. Bamushiremo. Uze ushaje nabi. Wakwihangana kuko Mugahure n'amacumu. Aho njyana. Muceceke. Muceceke mutuze. Mubaduriga uyu. Giti kemura ibibazo. Mutuze. Reba ibyo duhuraga nawe. Mudugudu. Nshaka kumenya iki kibazo cyanjye. N'akarengane ndabayobozi tubwira. Abo bantu babanye nabi. Babanye nabi mu buhe buryo? Ku buryo bagiye kuzicanira mu nzu mutavuze ngo na RIB ibikemure. Abagabo b'iki gihe bari gufata abana b'abana bakabajyana mu marogi. Ibyo bintu. Ceceka. Shaka kiriya bintu bibiri tubikemura. Ndavuze ceceka. Wareka kuntera. Muhere, Ndavuze ceceka hano. shaka duhera ku bagabo bari kujyana abana b'abandi mu maroji. Baratangiye. Na Ibyo kino bintu birahari. kirajyanaga. Mudugudu, icyo kintu kiriho. Babajyanaga buri munsi, barabajyanaga buri munsi. Mutuze, mutuze. Ntibajye hano muvuga barimo. abantu. Gute banyicira ahantu Mutuze. nagiye gufata akantu ngo ninywere bakamfata Mutuze, icyo bakankubita. cyo cyanzanye. Ahubwo nagize amahirwe nakubonye. Icyo cyo cyanzanye. Ngo banyice. Icyo cyo cyanzanye. Abaturage ngo bifate banyice. Shaka kumenya. Ceceka utari umuyobozi. Turahangana. Mugira Ngenda babwiye ngo empuwe entre. Mugire ituze. Indaya. Kwandaya. Mutuze mu banya. Ariko Ariko mu banya. Kwiyamye. Ariko utagira uburenganzira. Abayobozi bacu. Umeze nk'utararezwe mwajya muriyubaha, turi mu nama. Muko uragira Mugire ituze. Ibintu birakwiye ko babajana. Mugire ituze. Bamurereye mu kiraro. Ndakwemeza. N'ababyeyi, ariko si umukobwa wameze. Ndakubwiye ngo nanjye urambona wawe umugabo wanjye ndaritura wandaye ko umugabo wanjye ndaritura Uzamuzirike ku gitanda cy'iwawe. Uzamuzirike ku gitanda cy'iwawe. Ariko mujya muri Abantu batubaha umuyobozi. mujya mubaha umuyobozi. Urambwira uwo mugabo wawe niba narakwemeza turi wawe. Yewe, ariko nawe rero ukwigaragaza. Iyi hene Nawe ukwigaragaza. jewe ndiyizi, jewe ndawunyishurira inzu. Ariko icara nawe, icara. Nshinzwe akazi kanjye. Icara. Gitifu, twarumiwe, dore ko tubayeho. Uzafata umugabo we nabi kirezi iwanjye. Mureke tuganire. Twarumiwe, dore. Ni nawe yararemwe. Jewe iwanjye harakinguye. Sinjya ngira umunwa. Mira. Murongeze. Mu kizatura.